nubwo njye nabizi ko udafite umubyeyi nkuko wakunda umubyeyi aza kugusura akagukenyeza akagushimira ko uri umugore wa uri umugore mwiza rero twifuje kugukenyeza wakoze kubyara wakoze kwibaruka Imana iguha umugisha mwinshi watanze ubuzima Imana ibahe umugisha wirira humura Imana iragukunda cyane yababawe Imana yabizese Imana iragukunda cyane kandi hari n'abantu bagukunda utabizi njye ntago nkuzi urabizi ko buri munsi twatumaga audio ariko tutakunze hari abantu badukurikira bitwa abajura twins bagira urukundo rwinshi hari abazaguhamagara bakakubaza uko umeze hari abazagusura hari na nimero zo muri Amerika zishobora kuguhamagara donc niba umva nta kintu bigutwaye umva nta kibazo wabahana imihoho zawe no kukuvugisha bakakubaza amakuru ndumva nta kintu bitwaye hari icyo bitwaye muraho neza mumeze mute ngiye meze neza ubu tuvugana tuve hepfiriya narushye tuzavutse ahantu nyagasani yezu ni nijoro kubera yuko umuntu tugiye kureba twe twarindiriye ko ava kwa muganga kubera ko kujyana kamera kwa muganga bitemewe twe twifuje uno munsi anyways pasika nziza Kristo azukire muri mwebwe akora igikwiye mu buzima bwanyu hanyuma mumenye agaciro k'umusaraba mu buzima bwanyu hanyuma rero twifuje gusangira pasika n'umuntu ubabaye w'umubyeyi hanyuma tumuhamagaye dusanga agiye kubyara agiye kwa muganga umuntu uri aha ngaha badufashije amatara niwe wamutweretse rero aramutubwira ko ababaye tuvuga kubera iki tutajya gusangira pasika nawe so rero tubivuga hakiri kare dusanga yagiye kwa muganga kandi bitemewe kujyana kamera kwa muganga ibitaro yabyariyemo hanyuma tubavuga ngo tureka tuze kubikora nyine igihe aviriyeyo n'ubu rero bikunze Imana idufasha bigende neza ikindi ni ibintu bizaza biza buri kwezi kugira gusangira n'aba mama babakene bashonje bafite ibibazo bigiye bitandukanye kugira ngo nyine dusangire nabo ubuzima mu buzima bukeya muri byinshi cyangwa bike tuzaba twabonye muri uko kwezi ico twinzi tuzadusangira nawe so mubane natwe tugiye gukomeza urugendo turi kuzamuka ntabwo nzi ahantu turi burangirize kuzamuka Odile yadushutse ndi guseka agahita mara amatara ari kunyica mu maso rero tujye kuzamuka mubane natwe Imana ibarinde sawa tugende shema niyo tripod urayishora se shema jya imbere tuzamuka gahunda ni kuzamuka uti nyina wa jambo Ode, adushutse natwe turemera. Mwiriwe neza. Tugeze hese. Urakomeje. Abantu b'abandi ntitubashyiremo. Hanyuma rero tugezeyo. Turebe ibyo ari byo mana we. Yego. Ndena ko nabyo. Njumva. Noneho twagezeyo nyuma y'imisozi igihumbi dukuriye Odile yadushutse tugera yaducishije hano hasi yo burya wahazamutse gute uvuye kwa muganga nahamanutse nagiye n'amaguru wahazamutse n'amaguru uvuye kwa muganga
Uiteka n'Imana rero tugwaye ikaze kuri Joe Twins ugiye gutangira wibwira abantu bamenye umuntu bari ko bagiye kuganira nitwa Kimana Latifa ushira n'imidugudu oya nitwa Kimana Latifa mu buzima busanzwe ndi umuntu ukora ibirakaraka rimwe na rimwe aba ndi umumama w'abana batanu ariko wa gatanu nyine yaje namubyariye mu gapira ntabwo nari nzi ko nawe ari mu nzira agiye kuza ubwo rero kuri iyi tariki nakaba yageze ku isi ubwo nkora ibiraka rimwe na rimwe iyo nabibonye hari igihe odira iyo abibonye ajya mpuza n'abantu abonye ikiraka cyo kumesa gukoropa koza ibyombo nyine biterwa n'akazi nyine bafite mu rugo ariko mu buzima busanzwe nkaba hari ahantu mfite iseta hano igikondo umuyobozi w'umurenge wa Gikondo yampaye iseta hano merezi ya kabiri ariko kubera ko nta kintu mba mfite cyo gushiraho niyo mpamvu njya mu biraka iyo nabashije kubibona ubwo rero iyo seta yanjye irahari ibiriho undi muntu ubishoboye ufite ikintu cyo gukora ndahamutiza akagenda akahakorera cyangwa se mo kimwe akambwira ati yenda ngwino nsigarireho yenda nkabona aho nk'icyo gihumbi cyangwa bibiri nkahaha ubuzima bugakomeza n'ibyo biraka naba nabibonye rimwe na rimwe nabyo nkabikora ubuzima bugakomeza ntabwo nigeze mbona papa w'abana muri iyo nzu arahari papa w'abana akimara kumenya yuko mfite inda y'uriya mwana ntabwo yongeye kwigaragaza neza mbega ntabwo twongeye kuvugana neza ariko ni mu buzima busanzwe rimwe na rimwe ajya tubaza amakuru akatuvugisha ntabwo bakorera inaha nta kundi rero twebwe twembi nanjye ndi umumama mfite abana babiri n'impanga yanjye nayo yari kuza ariko nawe afite uruhinja rw'ukwezi kumwe nawe wenyine amaze ukwezi kumwe kandi we baramubaga rero kubera yuko banze ko tuza kureba kwa muganga ariko twe twabitekereje kubera ko batemewe kuzanamo kamera twavuze ngo igihe bari bugusezerere nibwo turi buze rero biguye mu ijoro kandi ntabwo yagenda n'umwana mu ijoro kuko umwana aracyonza ariko nawe yari yadutumye hanyuma rero kubera iki se ndashaka ko umbwira nta mama ugira kubera ko odira yaje kwa muganga arambwira ngo nta murwaza ufite nta mama ugira nta muvandimwe ugira kubera iki wari wirwaje ubwo abavandimwe ngira nakubwira ni nka odira n'aba bamama usanze hano baje kundeba ubwo nibo nita abavandimwe banjye kuko nibo nyine nibo nisanzemo n'abaturanyi banjye ariko nyine inshuro nyinshi odira n'ukunda kumba hafi inshuro nyinshi ajya abasha kumenya amakuru yanjye nubwo niwe wampamagaye kuko nagiye kwa muganga ejo nko mu masaha munani nijyanye ubwo nari mfite telefone itariho amayinite ngize amahirwe mugende gutira telefone ngo muhamagare nanjye telefone ndayifite ko nta mayinite nari mfite ubwo nagiye kubona mbona arahamagaye mbwira ko ndi kwa muganga angeraho ubwo rero njyewe namenye ubwenge nisanga gutya mama njye avuka ku Gisenyi yamaze gupfa sinzi ngo yapfuye ngana iki ubwo
umuntu uvukana na papa nje ntago muzi niwe waje aranjyana ngura ku Gisenyi anjyana ipfira ku murindi wa Nasho ndi mutoya turabana gye kigeze ndi kwiga bona nubundi n'insinda ntago nzabona ubushobozi bwo kujya kwiga ishuri mitandevamo mitanzi Kigali murano murana ba mama baturabana kugeza ubwo nanjye mbonye umuryango wanjye bano bana niwo umuryango wanjye nize inshuti n'abavandimwe niwo umuryango wanjye ubwo rero uwo nguwo wandeze wakagombye gukurikirana ubuzima bwanjye yafashe iminani arayigurisha itayigira ibugande niyo muhamagaye nshaka kugira ngo byibuze yenda amenye ubuzima mbayemo amenye n'icyerekezo cy'ubuzima mbayemo ambwira ururimi ntumva ariko nyine mu buzima busanzwe ndashima Imana yuko nanjye Imana yampaye umuryango ndashima Imana Imana ishimwe nibura ko yaguhaye urubyaro ndashima Imana ubwo iyo nitsamuye nkabona umwana turi kumwe ugenda nanjye kagahinda ko kuba navuga ngo nta mama ndi kubona nta papa nta murumuna wanjye ntaki kunye nanjye nakuze ari gutya nisanga ariko ndashima Imana ko Imana yankwishije akaba hari aho yamvanye nahingesheje Imana ishimwe none se ubu abana bariga basi higa uwo nguwo Shema mbega urebye Shema niwe wiga neza kubera ko yigaga hano igikondo mbona ngatangiye kugenda nanira ashaka kuba imbobo ubwo kandi yari ageze mu wa gatandatu primeri mpitamo kumujyana mu ntara kwa ko nabonaga kumurerera inaha bitewe n'imyaka arimo bitari gukunda ushaka kubimbo nawe wiri kujya gushakisha nanjye rero ubwo mba nabasize uko babonye ni kuri abarirera birirwa hano mu muhanda ubwo rero ndamuhungisha mujyane tsiriya ariga aho mujyanye kwa ndese ari muri famiye za papa we ariga ari kugeranyije ntago ari kimwe nk'uko ina yari ashatse kwinjira mu mico itari myiza buriya rero umukurikira nawe ariga yiga hano paruti gikondo buriya rero nayo mu kwiga hari igihe ageramo hagati ntajyeyo cyangwa se uyu munsi ndakaba yabona birote yende ejo ntayibone akajya rimwe na rimwe ariko nyine nanjye mu buzima busanzwe ndagerageza ikiraka cyose mbonye kwa ko kwishyura primaire ari amafaranga makeya nkamwishyurira akiga nuko ubuzima bugakomeza ariko abandi bo ntago biga kandi nabonye ni mukuru donc bose bakaba biga umutoya ubanziriza uyu nguyu se afite imyaka ingahe afite itanu yego nyine wajambo kano gato hari uri ufite itanu uriya Kiza n'afite imyaka ibiri hafi itatu nawe akaba ari muri materineri Ukiza ufite itanu ntabwo yiga ntarajya no ku ishuri yagiyeyo rimwe ngeze mu gihembwe cya kabiri mbona ntabwo biri gukunda ndamureka nyine aricara ntabwo yiga none se mana nyiribi none se niki kwirerera abana donc nka Shema wagiye mu cyaro byaba byiza bikaba iby'umugisha bikaba ibikunda abana na mama we kubera yuko umwana ni nyina yego niko byakabaye bimera ariko kubera ko ushakisha ukaba wabasize nawe ntubushaka kumubona yakunaniye ubona se ha niki ikintu Imana yaguha niki kintu uba wifuza kugira ngo wirerere abana bose ubashyire mu nzu ubarere wumve utuje uvuga ngo abana banjye bose uko ari batanu ndabifite niki kintu uba wumva wasaba nk'Imana mbo kintu mba numva nasaba nk'Imana nubwo Imana tujya tuyisaba ibintu byinshi
numva yampa ubushobozi bwo kuba nabasha kwirerera abana banjye bose uko Imana yabampaye nkicarana nabo mu nzu nkamenya ngo ndabona ubushobozi bw'uko bose bagomba kujya kwiga kwako muri iminsi biragoye umunani w'umwana n'ishuri urumva rero iyo hagize umwana utiga akagira yenda nk'akantu gato ateshukaho ntabwo ubuzima bwe nabwo bugenda neza ariko ubwo bibaye byiza nkabona ikintu nakora ngatunga abana banjye bakiga bamwumva ubuzima bwakomeza nta kibazo Imana irumva izabikora humura Imana irumva izabikora kabisa none se ubu utekereza ko uzasubirana na papa w'abana wahisemo kumureka papa w'abana rero akimara kumva ko n'itinda y'uyu mwana ntago yabyumvishije neza mwarabanaga se hano ahaza rimwe na rimwe ahaza rimwe na rimwe kuko sinakubwira ngo turabana kuko ntago twigeze dusezerana ariko nyine mu buzima busanzwe ni njye ba wirebaho buri kimwe cyose ntacyo gufasha kubana keretse iwabo iwabo bagize ikintu babona baramfasha nawe yakumva bishaka rimwe na rimwe akamfasha biterwa no ku mutima we wamubwiye ubusa ba wumva ikijyanye n'abagabo ugitekereza iki wamfura Ubwo se waba ubyaye abana batanu koko ukajya gutekereza gushaka undi mugabo uracyari muto aho reka nuko imyaka 35 mfite irabaye ukaba wumva uzabaho nta mugabo nshya ndabirabaye rwose pe Imana n'umubyo njya nyisaba ntabwo harimo umugabo Imana harimo ubuzima bw'abana banjye gusa yenda n'abandi bari hirya no hino badafite ubwo bushobozi bwo kuba barerwa n'ababyeyi ariko mu buzima busanzwe ntabwo Imana njya nyisaba umugabo da ikareka ati da akantu kata ni kukareka nisa mubeshye oya ariko nibyo ubwo nibona ko ikwiye kumumpa n'ubundi se waba abana ubwo izamuza nawe kurera abo bana nuko ubundi waza mu buzima bwawe ndi kubona muri abakatolika yego murabizi ko no misa ari pasika rero twebwe twatwifuje gusangira nawe pasika yego niyo mpamvu batubwiye ko turi kwa muganga tukaba nyine twari tuje ko kukureba nyine ngo dusangire pasika kuko bishoboka ko ushobora kuba utayibonye niyo mpamvu mbo iyi ni pampa y'umwana uyu wavutse iyi ni wongo iyi ni cayo yego wongo hanyuma twifuje ko ushobora kuba utabonye umuntu uri bugukenyeze urabona ko akundi umubyeyi abyara yego wenda nk'umugabo ababyeyi ntabwo njye nabizi ko udafite umubyeyi nk'uko akundi umubyeyi aza kugusura akagukenyeza akagushimira ko uri umugore wa uri umugore mwiza rero twifuje kugukenyeza wakoze kubyara wakoze kwibaruka
Imana iguhe umugisha mwinshi watanze ubuzima. Imana ibahe umugisha. Ego. Watanze ubuzima, wabyariye igihugu, wafashije Imana kurema. Imana mu ijuru iguhe umugisha. Nawe wumve ko uri umubyeyi. Wirira. Umuro. Imana iragukunda cyane. Imana iragukunda cyane kandi hari n'abantu bagukunda utabizi. Nge ntago nkuzi. Urabizi ko buri munsi twatumaga audio ariko tutakunze. Hari abantu bagukunda nubwo udafite umuryango, nubwo uri wenyine, nubwo abantu bose bakuretse, ariko Imana iragukunda. Ikimenyetso ni uko twebwe tuje ahangaha. Nubwo wasenga ukavuga ngo Mana uranze, kuko Odile yigeze kumbwira ikintu kimwe, ikintu cyo umeze nk'aho warihebye, ariko Imana iragukunda. Ntabwo nkuzi, iwacu ni kure cyane i Nyanza, sibyo? Nubwo ntuye inaha ariko si iwacu. Imana iragukunda. Imana igutekerezaho, Imana igufiteho umugambi mwiza, Imana ikwifuzaho ibyiza. Kuba wabyaye ukabyarira kuri Leonapo ntago ari impanuka y'Imana kuba itabitekerejeho. Ni Imana yabikoze kugira ngo ubone umugisha. Sibyo? Imana yabikoze kugira ngo ubone umugisha. Hanyuma hano harimo n'amasabune nuko twayakuye mu ikarito. Hanyuma n'imyenda y'umwana. Harimo imyenda y'umwana. Jesus. N'ibigoma nk'ibi, n'ibigoma bye byo kumuhekamo, n'ibisurubeti uzagenda ubireba. Hanyuma akira uzagura igikoma. Yego. Uzagura igikoma. Uryamye mu nzu ntawe ugufasha, ntacyo ukora, ntawe uguhereza amazi uretse umwana nabonye wawe, kandi nawe si mukuru kabisa. Abana inzara yakwicana nabo mu nzu. Nawe inzara y'umubyeyi ndayizi. Bo, Imana imbabarire, ntabwo nyizi ariko ndayumva ko iryana. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Kuko ibyo mwari mwaduhahiye byari bigihari, hasigaye bikeya, kandi mwaritanze. Imana igikomeze ibahe umugisha, kuko nanjye byarantunguye gusurwa n'umuntu ntazi. Narahabona n'umunsi n'umwe, kandi noneho bikagusha ku byo twari tubashije kuba twakenera mu nzu. Narabashimiye, Imana ibahe umugisha, kandi Imana ijye ibasubizaho mwakoze. Amen, amen. Rero ni uko nguko twareshyaga, ariko umutima wacu ni mugari, ni mugari kabisa kugira ngo tukore iki kintu. Ntago urabizi, ntago twe tuziranye uretse Odile. Rero ni bikeya ariko bitanzaganya umutima urukundo. Murakoze cyane, ndashimiye. Kuko abantu bafite umutima nkamwe ni abantu bakeya. Ubwo rero bishobora bakeya, nanjye niyo mpamvu nkubwiye ngo ugende umbwirire uwo murumuna wawe. Uvuga ati Imana ibahe umugisha, mba mwitanze bishoboka. Ubwo rero Imana sinzi ukuntu, ntabwo ngenzi ikintu sinzi, kuko muba mwangiriye aho umubyeyi wanjye nda yakabaye ari, cyangwa papa wanjye nda aho yakabaye ari. Ntabwo mbizi. Byari umugambi w'Imana, sibyo? Byari umugambi w'Imana.
byari kugira ngo uzamenye ko Imana ibaho kandi gutekereza byari kugira ngo ubone ko Imana niyo ababyeyi babadahari wowe wabaho kuko yitwa Imana yakuremye byari kugira ngo sinibaze ko hari igihe na kimwe wigeze utekereza ubwira Imana ngo kubera iki wangize gutya kubera iki wabyemeye ariko ntabwo Imana yabyemeye kugira ngo ikubabaze ntabwo uzarira iteka ntabwo Imana yakuremye gukunda yatuma urira iteka hari igihe cy'amarira yego ariko hari n'igihe cy'umunezero nyizera ibintu ndi kuvuga ndabizi hari igihe Imana ihindura amateka y'umuntu hari igihe umuntu abaho agatanga ubuhamya ngo ngiyewe mureba hano suyu nahoze ndibi rero Imana izakugirira neza Imana izakukunda iragukunda still Imana izakwereka yuko izakwereka yuko uri mu mugambi wawe kandi n'abana bawe bazakura neza bazabona ubuzima bwiza kandi ikintu usaba Imana nuko uzabana n'abana bawe mu nzu sibyo bose ukabirerera ukabaha ibiryo bibahagije ukabaha ubuzima bwiza Imana izabikora cyane cyane kandi izaguha umunezero sibyo Sibo se ikimenyetso ko Imana igutekerezaho murakoze rwose nashimye nashinyaje mwe muzi uko nani myenda y'umwana nari mfite rwose Imana ibahe umugisha ibiganza byanyu bijye bihora byakira amen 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 nta kintu nari mfite nyine ni ukugenda mbega inshuro nyinshi nyine mama Teta ajya mba hafi kuko nahari iyo yari yanzaniye ubwo rero giye ko nyine biba bindenze mba numva sinzi gusa mwarakoze gutekereza kino gikorwa ni ukuri sinzi ngewe birandenze ntago sinzi urakoze nawe hanyuma rero mama Teta nawe wakoze Imana iguhe umugisha mwinshi mama Teta nawe wakutubwiye agutwara nk'umutwaro nta utanabizi ibaze ko yabitubwiye ari gusuka mukuru wacu yakutubwiye ari gusuka mukuru wacu se byose ko byagenze rero Imana mu ijuru iguhe imigisha myinshi cyane mwakoze cyane nashema witanze kuza nijoro Yitwa mama Shema. Uyu ni mama. Mwakoze cyane kuko ibyo mwampahiye. Mama Teta ni mu kanya twaze tuganira. Ndamubwira ikintu cyashize ni amakara ntako ibindi byose birahari. Mama Teta arumirwa. Ndamubwira ni rwose mva bari abantu nubwo ntabazi uzabanshima arambwira ati bari buze kugusura namuhamagaye mu gitondo arambwira ngo reka guhamagara yumva aguhamagara ati cyo rero atari kwa muganga wenyine ati turaze kuvugana n'imva ahita nyiru burya kuva cyo yagiye ntabwo uroga mwagize neza rwose imana yego Nibyo yaje bamuhaye ejo cyaraye mu bitora mbega nibyo impamvu mbirebye nkumva agahinda karanyishe urabona iyi myenda iyi mama Teta si bisa na bya bindi iyi myenda iyi ngiyi hari umumama wari wantijeho kikiriya kinuza Porte bebe. Ego, maka kanusa gasa naka. Ariko ntunguwe no kubona ibyo nari ibyo bari banije ari byo munzaniye. Yo. Manishimwe cyane. Yo. Ibyo bintunguye ndabirebye nyine numva umutima wanjye hajemo ikintu kuko ibyo nari ibyo bari banije n'ibyo munzaniye kandi niba aranirimwe niko bisa nabwira iki igira icyo ubwira mama Teta hanyuma niba uri hari abantu badukurikira bitwa abajura twins bagira urukundo pe
bagira urukundo rwinshi hari abazaguhamagara bakakubaza uko umeze hari abazagusura hari hari abazahari na nimero zo muri Amerika zishobora kuguhamagara donc niba umva nta kintu bigutwaye umva nta kibazo wabahana inahwa zawe no kukuvugisha bakakubaza amakuru ndumva nta kintu bitwaye hari cyo bitwaye yego rero hari uragira icyo ubwira mama Teta hanyuma ubutange na ninyaho yawe mama Teta se mama Teta nje kuno mufata ntago mufata n'umuntu usanze mbega mufata nk'umubyeyi wanje kuko inshuro nyinshi zibaho zishoboka kuko anzi n'ibyarashema ubwo rero nubwo yenda naba murusha imyaka cyangwa se ndatukaba tunganya imyaka ntabwo mbese ariko inshuro nyinshi mufata nk'umubyeyi wanjye umba hafi inshuro nyinshi zishoboka niyo njyewe ntabonye uko muhamagara ngo mubwire ikibazo mfite nawe ubwe hariho igihe antungura yantungura agasanga ndi mu kibazo runaka usibye ko nyine inshuro nyinshi njya nanga kumuvugisha kugira ndeke kumutera stress z'ubuzima bwanjye ariko mu gihe nkiri kumwibazaho njya kubona nkabona aramamagaye ubwo bigahuza nuko nanjye nari mukeneye yenda inshuro nyinshi nkatinya kumubwira ibibazo byanjye ariko nyine ndamushimira rwose umva Imana ijye imuha umugisha mbega muri make niwe mubyeyi nakubwira nabashije guhura nawe muri umujyi wa Kigali imyaka tuziranye ni myinshi ubwo rero nawe Imana ijye imuha umugisha kandi mbega urebye ndamusabira bitari bya bindi by'abanyarwanda tuvuga ngo nta kibazo ariko rwose ndamusabira Imana ijye imuha umugisha amba hafi inshuro nyinshi zibaho zishoboka ubwo rero iyo mutekerejeho gato jya kubona nkabona aramamagaye cyangwa se tugahuza n'ukwenda hari ikintu nari nkeneye mu rugo ntacyo mfite nkajya kubona nkabona aramamagaye ati ngwino duhurire aha n'aha nk'ubu ngubu nk'amafaranga yo kwishyura ibitaro niwe uyishyuye Imana imuhe umugisha mwinshi ayo banciye yose niwe uyatanze nayo Imana ijye ikomeza imwubakira ubuzima bwe n'umuryango hanyuma watanga nimero yawe yego nimero yanjye ni 0 7 6 6 10 89 yego hanyuma turibuze kuzakama Mateta tuzandikeho hasi kugira ngo abantu baze kuzumva turagushimiye Imana igukomeze Imana iguhe amashereka Imana iguhe konsa neza uhe ku mwana wawe ukomere vuba kugira ngo ushakishe n'ubuzima bw'abana hanyuma rero abajo twins mama Teta koko mama Teta odira ngiye ubyantu bya mama Teta ntabyo nzirabyo ntroboye ako nta mama Teta na odira niryo nzi mama Teta ndumva ntazundi muntu bari kuvuga odira umusutsi niwe udusuka azi gusuka ibiryamye we Imana iguhe abakiriya benshi Imana iguhe amafaranga menshi urere bari abana bawe bombi sibyo yego kandi nawe ntabwo bayorohewe burya ntabwo bayorohewe ariko ibyo ujya ubona bituma gabira si bariya gusa naguciye mu byo uvuze kuko nabo banjye ntabwo baburara namubwiye ikibazo kabure kutabaho bivuze ngo afite nk'abana nka barindwi wese uri umukire mwana nanjye mama nuri umukire mpamagaye n'abandi bakamamagara yesi imana yaracinze ntabwo ari twe batwihaye niyo mpamvu buriya ntuzagabura umwana wawe kubona yari yishimye ujye utekereza ko ku ruhande hari undi mwana wakaburaye kandi n'uwawe yakabaye aburara utamushije ubushobozi ushimire imana nimba ari cyo yaguhaye wibuke n'abababaye ntabwo gutangaje byinshi gatanga umutima yego ni nabo tubashimira abajo twins sibyo turagushimiye Imana mu ijuru kumve guhumugisha hanyuma rero ego muri uru rugo hari igihuza ahantu
utekereza kandi ibintu byoroshye ariko birakomeye pe birakomeye kurenza ko nabibonye sinza ahantu bari burare kuko inzu yanyagiwe matera yatuse abonza ahantu bari burare n'uruhinja le pouvoir chema uraza gufata hano hejuru ku mameza Jesus nago mbizi abana bose bandi bakuru na bega uteka abyumve akora igikwiriye e nabibaha imyenda yego imwiteka byumve akora igikwiriye kandi tuzi ko Imana yacu twumva rero tugiye gusenga agasengesho k'iminota mikeya kubera ko ari kuri Pasika kandi twifuje gusangira nawe Pasika hanyuma hanyuma dutahe burije sibyo urakoze ariko mbere ya byose nsuhurize uriya muvandimwe wawe ndamusuhuza ubwati kandi Imana mama sherika yo konsa yego ubwati Imana imuhe umugisha cyane cyane ariko yego Imana ibahe umugisha amina Imana ibahe umugisha rwose de nibyo nahoze mbwira Odile ntidore nta pampa mfite ariko none mbese umva ibyifuzo byanjye byose by'ibyo nari nkeneye wagira ngaha rimwe muri mu mutima wanjye murimo mubikorera liste yabyo oya ntambaje gatizwe oya mutagatifu abagiye mbonye byose byose mwabikore noze liste yabyo kandi nanjye akaba ari byo bye biri ku mutima wanjye mukorera Imana ishimwe yadushoboje Imana ishimwe kuri abashoboje rwose mva mwakoze rwose ugende umunsi uhurizo Umara muhuye turasa gutya muho uretse ko we afite ibyo afite ibyuma mu menyo ariko wendi turasa ke ubwo birantunguye nyine kwako mu byifuzo byanjye no mu byo rwose umva Odile yageze hari kwa muganga aho kugira ndi wa mina byo nazanye umwana ansaba pampo kwambika umwana ariko ndagongwe no kuvuga ngo ma sinzi ikintu nabivuga nago mbizi pe Imana ishimwe ibyo niburira ijoro mutima wanjye nibyo byose mbonye mwagiye mukora liste wagiye mwe mwabanje kumbaza niburira ijoro ribe mu ijoro mu myaka myinshi umaze ushime Imana riba ntusabe ushime gusa nibura ubwira Imana ngo ndagushimiye kuno munsi namenye kuntekerezaho ndagushimiye ko namenye kuno munsi unkunda kandi wampaye abana b'umugisha kuko abana n'umugisha ntabwo ari umuvumo nta nubwo ari umuruho Imana yakuzaniye bazaba abana bazaguhesha ishema ibyo bintu ndabyumva cyane cyane uyu ndabona na mama teta wa mwese wamwise ngo kirabe amazina bafite Ei, vai me chamar assim. Namaste. Kirenga. Oh. Oh, oh, oh. Não me como disso. Amém, não me como disso. Eu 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 não ntabwo ni imagine bizina nakwita umwana ni kirenga kabisa ni kirenga mama tuta nyene wari mwise mbese umva ngiye buri anabuze ikintu namusabira rwose Imana izamuhijuru humura ubuzima bwiza biri imbere uracyari muto uzageraho umubwira ngo noneho umutima wanjye ugiye kukwitura kandi uzamwitura sibyo ngareka dusenga agasengesho gatoya tubwire Yesu ko yakoze kuzukira mu buzima bw'uyu mwana tukamubona ari muzima nawe uri muzima hanyuma kandi tukaba twagiriye umugisha wo kukumbona no kukumenya Imana ishimwe ko yakoze igikwiriye mu buzima bwawe yego ngaho reka dusenge Tatu twese uri mu ijuru turagushimiye umuteguro wawe ni mwiza uri mwiza uri mwiza kandi ubereye mwiza abakwizeye bose turagushimiye kuri uyu munsi wa Pasika turagushimiye ko izuka rya Yesu wakoze igikomeye kuri uyu mubyeyi wamuhaye umwana mwiza w'umugisha witwa Kirenga
mana mu mutima we yararushye yararemerewe yarafite nibibazo ntiyari yitaye kububabaje afite bwo kubyara yarafite ikibazo yarafite ibibazo byinshi biri kuri liste y'umutima we turagushimiye cyane kwakoze ku mitima yacu ukanadushoboza tugakora igikwiriye ku buzima bwe turagushimiye kuri Imana imukunda pe turagushimiye kuri Imana imukunda ikamutekerezaho turagushimiye ko wamutekerejeho ukabimwereka ku buryo umutima we wishima turagushimiye mwami kumuzi kandi umukunda turagushimiye cyane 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 turi imbere yawe turasenze rero kugira ngo umuhe umugisha turasenze kugira ngo umuhe amashereka umuhe gukomera vuba mwami ndasenze kugira ngo iri ari itangiriro ry'ubuzima bwe bwiza turasenze kugira ngo iri ari itangiriro ryo gushima mu buzima bwe Yesu ndaguhamagaye uyu munsi ngo ube muri uru rugo ndaguhamagaye kugira ngo akanwa ke kajye kavuga kuri Imana ndaguhamagaye kugira ngo akanwa ke kajye kavuga kuri Imana igira neza ugira ahantu kurukura kandi ugira ahantu kurushyira ndagusabye kugira ngo mwami ukomeze kumubera umubyeyi kuko nta mubyeyi n'umwe afite kuri iyi si umubera umubyeyi kandi abibone mana uri Imana ikora muri angle zose kandi ndagusabye kugira ngo akubone mu buryo bwose mu buryo bwose ibi nibisubizo bike amubisubiza akeneye mu bibazo byose afite ndasenze kugira ngo bibe itangiriro ry'umugisha we kandi mwami ndasenze kugira ngo umuhe umugisha umurindane n'abana be nsengeye udira nawe ngo umuhe umugisha mwinshi cyane umuhe umukurize abana umuhe ibibatunga umuhe ubuzima buzima umuhe umunezero w'umutima umufate ukuboko umuyobore kandi uzamuhe ijuru n'ukuri yabaye mu ruhande rwawe mana akora igikwiriye nk'umukristo kandi nzi ko imirimo yabera izibukwa uzamwibuke kandi uzamugirire neza uduhane umugisha twese kandi utugirire neza mu izina rya Yesu amen bye mbo ubu ngubu yatwamanutse imisozi dutakiye indi ukuntu ibintu bimeze mugiye kwirebera inzira twaje Shema ari kuvuga ngo Imana imubabarire ngwe ntabwo nguye Shema njyewe Imana yanjye ikoza satani soni buri munsi kandi rero amajipo nkwereke baba wa ariko se ubundi waryama hasi Odi waryama hasi nganyumvira waryama hasi nkibarangura sinagera hepfo ku modoka nyine wicaye hasi wagenda wicaye kandi natogoka nkashyikaye kuko nta mutumbo uri hano nagen uwo yashaka hano hajemo amasima ndaparamira gute kuko njye naje nambaye inkweto zitanyerera n'ukuri do naje nambaye inkweto zitanyerera shaba uguye ndakurahira ko naseka none se njye kwambwiraga ngo Imana ikubabarire ngwe wowe kwakuvugaga ngo Imana ikubabarire ngwe ntabwo nguye nama nihuraye rugamba ese bavuga ngo nama nihuraye rugamba cyangwa bavuga ngo mama nihuraye rugamba oke badukiranure mama nihuraye rugamba cyangwa nama ndanahamagara mama mubaze hoya ngo mama nihuraye mama nihuraye badukiranure basi ko tugeze yo kare sha nanjye ko mbona tugeze kandi twagiye ayo nga resisi atansi twaheyo to niya chatye ni yega ni kwazamukaga kandi amutukumana kandi twabonaga ari kure cyane buriya kwa ko mwazamuka aha tugeze ni kwishantsiye ni muri rumurura no bagiye baze gutaha hano wasize e baba we uri rya mbere sano wakirugo Ese Shema Shema ari nago akwirirwa urwana no kuzamuka ngaha urara kunze kwegera ahafi ni kumanuka ubirenga ahafi ni hugera Yesu we ndi kurebere gitara ari kutumurikira wowe imurikira ahubwo utari kurora Rwane
Mama ni hura ya rugamba. Mva nkubwire. Mva nkubwire. Kweki ba mutekano na badumudugudu. Hano batabakoresha isuku ngo ibingi bibiranyereza. Cyane. Bira bitera na kanseri. Oya ntabwo ari kanseri, ni umwanda. Uretse ni na kanseri, ni umwanda kandi ibintu bikurura imibu. Bajye bahakoresha umuganda buri rugo rwegereye intuzi. Shema umva nyine mbanza nkubwire wasanga mudugudu atureba uri kubigira imikino kanitangira igitekerezo haba mudugudu aratureba ubigira imikino nyine umva ikintu byaye hoya reba nka hano urugo rwose rwegereye rigore urumva rwakabaye rufite intuzi Simbuka cumuga ra rwakabaye rufite ikiroso urumva icyo kiroso buri wese akaba ari itegeko kwabyuka nawo agakuba kirura rubo babuzwa niki womayijana womayijana se banga ubu tusatse hano wasanga ari banga barifite ibyo jana basaba okay ariko bahakuba kuko uzibiri ikintu bikurura imivu buri ya marariba muhana ubwira musaza wawe atahe cyangwa aryame hakiri yamba ariko wihuta ariko urumva kuko buriya inshuro bavuze malariya nizo nyinshi kurenza uko bahakuba ibi bibi nibyo bibi hanyuma rero tugeze ku modoka turatashya amasimbi n'amakobe odira bayi wakoze imana iguhe umugisha natwe turatashye tujye kureba urubyaro Abagiye twinize show. Abagiye twinize show. Abantu bari kutureba. Twembe twubugore. Au revoir. Ibihe byiza Pascal nziza n'icyumweru cyiza cy'umugisha turaba. Ewewe, ejo n'ukwezi gushyashya. Ejo ni umunsi wo kubeshya. Yego wenda nzakora pranka nzakorera pranka abantu simpinga nzima ariko abandi yo nzabakorera pranka ivumbire tomoke anyways bye mvaze ikintu nishimiye pepe ya Yesu bye rero imana ibaho umugisha ejo nzakora pranka mu bimenye ngahehe ese nawe bye